Imana nzima serukundo Jisimba beche ni chengumba perezida kagama sengariki na kuiheba pe. Harimu witu kwa garajabu na niyombari. Awa banu wa Murugwanda. Musaiba zumukuri yugu uchuburundu bivuka. Mkwetu kwa tanda tujina kikikari. Yego. Beche ni mbali. Hajire meira. Ichurugwanda nuburundi bufu. Na wabanu wangu wangabijeri. Yemiru. Mujamu ibuka ko Burundi bucumbikiye abantu bakoze genocide yakorewe abatutsi. Imana izatanga amahoro kuri aka karere ariko abaperezida bayoboye aka karere babigize mu ruhare. Kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kabirwa Gana Scovia Fashion House. Muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original. Tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye. Muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye. Scovia Fashion House dukorera mu mujyi rwagati mu nyubako ya Miki. Winjirira ahakorera Rwanda Revenue Authority ugakomeza muri iyo corridor imbere. Dukorera ku muryango nimero GB17B. Uhasanga icyapa cyanditseho Scovia Fashion. Aho ngaho injiramo wihahira imyambaro myiza. Ku bindi bisobanuro duhamagara kuri 076 86 35 77 00. Scovia Fashion House, style with us. Ngo hayi kaze gukurikira ibiganiro kuri Mutesi Scovia uri imbere yanjye. Wiriwe neza Scovia? Oya ndi imbere yawe niriwe. Ndi makuru. Amakuru rero. Rio Sport uyu munsi mu rakina harya ni yitwa ngo kibenja. Bibeshye. Uretse nyibutse. Ni harya. Intare mvubu imvubu entafosi uzi ikintu nzi cyo harimo ibintu byintuza bika ifosi fosi ngo baraza gukina igikombe cy'amahoro kiba kizarangira ku itariki enye ukwezi kwa karindwi kwizihiza kwibohora bajye gukina abandi bubaka imidugudu bahitaye ku itariki bizahurireyo ariko hari akandi kantu karimo retired captain perezida w'ikipe yavuze ati umuntu uzibeshye ngaje ku anze zitsinzwe kuri miruge murahazi bati wiwi muzamusubiye ara bintu si arimo agatera bwoko ora ikintu afana ashaka kumukora aje nko gufata ku ijosi umuntu agacika nk'umutsi wo mu kirenge siko safari yagenje daso ntabwo zano yakanda undi mutsi ukangirika Deba yamo yarabanje amufata arike. Dasarabanze ijwi riranga. Ibyijwi bitararangira. Mukiye mu gitondo tumubona kwa muganga amanitse akaguru. Bamukanze ijosi aci ku mucu kuguru. Nigende. Ariko ba niba ari Nyamasheke mbonye habaye ibyago. Bari barimo bubaka station igikuta kiragwa kigwira abantu bane umwe hasiga ubuzima abandi nabo bagiye ari intere. Nituvuga ibyo biragara. Iri imvura. Yego ariko nituvuga ibyo turasubira mu bya bindi njya mvuga ngo abakozi bagenzurwa nande kumuhima urukuta rw'umukire rwagwiriye umwana w'imyaka nyango 16 niba atari n'itanu eh kunumva ari mike wahakoraga ubwo yatoraga nyina yari yakoragayo nyina yari umuzungu zaye iyo myaka yemere ko yakoraga se ku mirimo nk'iyo eh yiga nk'ubwubatsi yakora stage ariko cyo nibaza uwaguye wagwiriwe n'urukuta rwo kubaka bigenda bite affaire birangiriraho nyine okay ako se byagakwiye ko birangiriraho urumva gende nimbona ko uzuko bigenda nuramugutirangira nange nyirangiriraho tuzige makadiri hari ibindi bintu ushaka kuza kuvugaho nimbona umwanya ari ukuntu nabwo wabonye ko nuzakomeje mu bintu by'abajene utuma twishima ari mu bintu byo kwakira bushari uyu ririmba bana bana niyo aririmba cyangwa n'undi uyiririmba ibyo mbya wowe nawe ntabyo benje tubwira uririmba bana bana niyo bushari bana eh ngo yitwa Kirisiza none Kirisiza simbizi Imana inyorohereze urumva minisitiri rero aze mu rubyiruko ariko hariho nibigo nibindi hariho ubutumwa abahanzi baririmba bakinnyi ba filime bushobora gutanga ubutumwa bufatika niba hari ikintu kizwi uziyo ndirimo nakubwiraga n'umwana utazi kuvuga azi kuyibyina bivuze iki bivuze ngo umuhanzi wamuhaye ubutumwa bwo gutanga buzima yabugezayo twabwumva akaririmba bo bana bana be akanongera ati mutanga imituweri tubyina bana bana akabyandikamo twayibyina twese
Ni umuvuno ni muri arere ibigo byose bitandukanye bishatse byakwegera utuma twishima akabafasha abahanzi ko nta deje uhari gukorana n'abahanzi tuma twishima subu araza kubyina bana bana ko ha message bamwaka nabo ayo kuyohereza kandi ntange ngo imara bagirira hari nabyo ni cyaba ari ikibazo bira bino ngo bihagurukira mu kintu cy'igikanguramaga gutyo cyo gukanguka gusa hanyuma se baba bahanzi babibyinye batana bo bagakanguka cyangwa bakarya ni ikibazo kandi mu mimi naroka ngo harimo ngo imyanya ishinzwe ubukanguramaga n'ibindi ndaza kubabwira hari filime narebye nziza ifite ubutumwa hano tugiye kuvuga ku bijyanye n'ububanyi n'amahanga ariko turashaka kugaruka ku masengesho Afurika ifite ibibazo kubera ko isenga burya nubona abasivili bavuga bati kuko byatubeye ko tujye gusenga Imana ukabona umusirikare nawe yagiye gusenga Imana ngo bari yitabara ukabona perezida nawe yagiye gusenga Imana ngo bari yitabara yakuye guhese twese twa abasivili tugasenga twese mwese ntawo barufite icyarushundi none se niba twese twafashe icyemezo cyo kuba ruko tujye Imana so kuvuga ko watsinzwe kukubashisha gutinyuka cyangwa se na wababujije gusenga ariko ari wumva umunyapolitiki usenga asenze uzi ko asenga agasengamo abwira mwe mugenzi we bafitanye ibibazo urabona isengesho ntaguri wari sobanutse hari filime nabonye wenda ka tubivuga nk'iminota nk'itanu hari filime nabonye yakinwe n'abanyarwanda irimo abahanzi beza ba mama Yohana papa wa Asa yitwa nde wa musaza ukina amafilime Kennedy yashobaka simbizi niba ariko yitwa nabandi bantu benshi bazwi hano gusa nabonye amasura abantu benshi nzi bakina mu mafilime nyarwanda bakina filime iriya filime nawe wayibonye nayibonye byatumye nshaka icyo kuyivugaho iriya filime yarakozwe ijya mu kabati kandi menema buri yarayibuze imeze kuriya menema ubwo yari midimari yarayishyuye barayibika icyo nshaka kubaza hayo midimari yo mene mwewe kanifate neza uyiyobora ndamwibutse kayisire oya retired general murasira harya ndi yavuye mu kera ubonye se nkira ubwenge kugira ukagira ngo kibazo kibaye iki nuko hari mafande oya ariko ni afande noneho urumva ubumpise mba nka wa mugabo ubasanze ngo baramubwiye bati umugore wawe hari umugabo ugize ahana tirekata atuzambwira hari mwici barambwira bati yinjiye yinjiye ameze nka wa mugabo batubwiye ngo wateye ku mupaka mu Rwanda igisenyi ngo baramurebye babona ngo arareshya nahangana n'abagabo barebare bavuga muri bibiri bi nundi ngo bamwe bati hari umugabo urimo afata ishoka ati ndamwica ishunda aba bamwe akomanza ati uwo mugabo nasohoka agiye kubona umuntu wasohotse umugabo ngo ntucya ikintu gikora babyimbye amukubise amaso ati boss ati ishoka murayigura kandi yarazanye iyo kumwasa nanjye rero nari mpagurutse nshaka kubaza ngo ni nduye baramitimare nsanga na fande mita ntangira noneho se mita mbiza ngo ubususa se nk'agashashi kegereye umuriro ariko nyakubahwa fande yego mu byubahiro tubagomba mu bushobozi n'ububasha tubaziho ni gute midimare ubwo ni minema yabaye minema mwafashe video nziza nk'iri ifite ubutumwa yakinwe n'abanyarwanda bakoresheje ubwenge barimo bibihangange tuzi mukanayishyura amafaranga ava mu misoro y'abanyarwanda wabaye ikintu mwenza mukayibika nge nayibonye ngewe niba banyemereraga ngo nyitambutse ubutumwa niba midimari yayiguze itabasha kubutanga agiye mutanga uzi inkuru irimo nakunze ibisambo bituye i Rwanda bibeshya bene wabo bari hanze bati nutaha ubutegetsi buriho burakurya busambusa gumayo kumbe bashaka kurya imitungo yabo hano hano dufite abantu batumye bene wabo batorongera umuntu akaba araguhabura guhabura akubwira ati ngese uriho ndiho ati ya mitungo ureba ati buriya yo bakodesha abanyishyura miliyoni 10 eshanu leta irazitwara burya ibaze kubera ko uwabeshya agize ate atabasha kugira hano hari filimi iri gutuma abantu bakanguka none midimari nako menemira yibitse kandi icyari midimari cyarayishyuye amafaranga ibaze ubyo se bayihaye utuma twishima ko nabonye ari uzi kwakira babushaka ariko nayo yayikina bakayironshinga bikara ubundi nk'ubu bagiye kujya muri Rwanda Day bayijyanye bakayikina muri sare mu gihe tugitegereje ibirori wa mugani abantu bagitegereje kwa kundi twese tuba duhanze amaso wenda bakanyuze nko mu mushyikirano trailer yayo akantu kagufi harya tuba turimo bakagacishaho noneho
bakazajya kugera muri Rwanda Day Washington DC abantu bazaza ngo abantu bavuga bati mwokanyagwamwe iri ya filme twabonye n'abanyarwanda bayikoze bakaje usikibazo cy'abanyarwanda ngo yakimwe mu Rwanda no muri America kugira ngo umenye ko inakaze urumva kayabo k'amafaranga karimo ariko ngo iri mu gikarito kwa bwana nakubuna uyaba retired niho mwita bwana kuruma bumasa samu winererana muri kigano turi babiri simbiza oye samu wimpe winshira winshirisha ansa soje eh oh afanda ifite mu kabati retired general murasira nyakuba warebye mu kabati ka ukarebamo iyo video ukayisohora tukayiki harimo CD igiye kubora iyo CD yaravunaguritse dutunzwe no gushaka kubirona online yakinwe kuva 2014 iranye 2017 icyari midimare kirayigura kiba menemo madamu kayisira yicara arahagurutse aragiye arubera arayibitsa iyo filime mwabantu mwe niba duburenganzira abakina za filime hagiye yitwa nde ya televiziyo y'inyarwanda icaho filime zimwe zacu se izanyu filime cyangwa TV simbizi niba ari filime cyangwa TV TV cyangwa arabi bayirekura abantu noneho tuyirebe n'abari hanze bayirebe abantu bamenye ikirimo nge wayirebye impamo ya Mungu mfite nka mwene wacu uriyo wajya kumbwira ko umuntu wo mu Rwanda mwambura namubaza nti ntabwo ajya kubeshya ko leta yatwara irimo ibice byinshi yitwa ngo nzigice cyokora koko bamuzi robo nzigice hari akandi kantu nakunze karimo Maria Yohana bashaje kinarore yo kuwasaje akavuga ati mfite uduseke 14 uduseke mutumpera umuntu mbere yuko muzatumpera umuntu dore ndashaje harimo ako bazaho wazanye giri mituweli umwe bw'abanyarwanda iyo ntituyikeneye wa munsi aturirimba duhekeye twese arije y'urugori ariko abagabo kumwisho w'umwaka kumwisho cyangwa rwagati asa nibijya kumwisho uyu mu marembo y'ingengo y'imari siho bizabera se hari ariko kuki ubutazi ibintu mu marembo y'ingengo y'imari abantu muhazi mwese murahazi ni kuri 15 z'ukwezi kwa 2024 aha ni mu marembo y'ingengo y'imari ingengo y'imari iba yatangiye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 7 urafata atari mu marembo yewe ni mu marembo koko cyangwa wanyu nta myugariro y'abagari ngewe mba nzi ku marembo no mu gikari no ku mihanda aha ni ku irembo iyo ndirimo iyo filime uzimo ntitwayireba tukajya tuvuga tutagaseke ka mbere mu gakoze ntuzo aka kabiri batu Rwanda mu ruzi igice tuzi igice iriya filime ni nziza pe umuntu uyibitse iduhe niba wowe ntacyo kuyimaza ufite twe turakibona kandi ukagura ikintu ku mafaranga y'igihugu ntukereka abo wakiguriye bimaze iki se dufiteraga ibintu hano byapfuye ubusa dufite imishinga abana bakoze bakazana ngo muzazane tuyirebe ngo tuyironcinge ntibayironcinge mukaba none hamwe aragiye kugura imashini zo guhuhamo kandi hari umwana wigaga muri eto kintuzo yego wigeze kujya kuri Twitter ati confiti ikoranabuhanga ryatuma si ikibazo cyo kujya kuri Twitter ndamwibuka naramubonye mu kiganiro cya Lucky Kurara TV yigaga muri IPRC nyira ngo Kicukiro yarakoze imashini ijya kuri moteri cyangwa ku modoka waza wakwatsa imodoka ugahumeka igakurura umwuka umushoferi ahumeka yabona harimo arukoro ikanga kwa na gake ikanga ubwo iyo ngiyo siyo twari dukuyeho kugira ngo dushake abapolisi bashyira ibyuma mu muhanda bo gufata tugashaka w'imodoka yihuhishirizamo ikajya yanga kugenda warayiguriye uko bashyiraho kakuma kagabanya umuvuduko nayo bikajyana oye ikajyanga kugenda warayiguri ngura yatsa moteri kagiku intuza screen gasona ko uhumeka rukoro wanayisunika ahubwo polisi kabona ubutumwa ntabwo byakunda wakomeza kuyihatiriza none ikazima burundi kaba byakwica moteri ubwo abasinzi ntabwo mwaba mukumiriyeho kugera ibyo umwana ntiyabizanye biri mu kabati kushinzwe kureba ko ikoranabuhanga rikora hariye yitwa ne ministeri uburezi ikoranabuhanga yewe irere ariko nawe rero ufite icyo mushakaho irere nawe umureba minisitiri Paula nyine erega nuko irere yarashinze ibintu nk'ibyo muri minedike kandi ufite icyo mushakaho imyuga uwo niba bibitse niwe wamureze se niwe wamureze yareze uwo mwana arangije amwohereza ngabire abo bamwoherereza hari ukuntu nyoko yajya mu gati mbuzo ntuma ndagutuma kibondi urukumbwirire nyoko hiruka nagera ati se nyoko agutumye iki kibondo ndakibagiwe pe gusarambiye ati gusarambiye ati ngereranyiriza ati eh ati twari twabivuganye ndabyibutse jyana
ati nanjye muzontuma kibondo ndaguhati munshyirire ati maze mama atubanze ugere imbere yuko uza kugukina indi mikino mu nzira eh nkapfa kugenda kuri uwo muhanano uwo bikarya izo ni impano ziryamye filime zararyamye ibintu byose biraryamye hari watubwiga ibintu by'impanuka bindi abandi bagoromiko kwa rukuntu babikumira bikarangira hari ukuntu ariko bo ntago babisobanuye ngo tubyumve ariko abo babibwiye se bo batubwiye cyavuyemo ibintu rero byose ni nk'ibyo byose abanyafurika dufite ibibazo niyo mpamvu uri abaperezida bacu bisubizo twishakira niyo mpamvu uri abaperezida bacu bikubise imbere imana zo twazanye n'abazungu zashe ku munsi w'abakoloni bagatabaza ariko disibwe nge nabonye perezida wayo by'umuhamagaro sure impamo ya mungu yashinga idini ntago gitwaza abakurikira kwa yini dede cyo kwa perezida senga arasenga igishanga kigakama imisozi y'ubutayi kamera ibiti isenga igakama mu muhinde mbega never ese bura rirasengisha nibwo kuki kigaragara cyafite umuhamagaro harya buri ariko ngira ngo igihe bavugaga ngo cyeko ngoma yabavuga butumwa arabemera baragwire oya ngo urwanda ngo baruhaye bikira Maria ryari nuwe mwami wari umuhaye inyanza eh ngo ruragiza ngo umubyeyi bikira Maria ariko kuko yari umuhaye ingabo zaje kurinda igihugu yavuze ati ubu urwanda nduhaye Maria reka ingabo zirinda igihugu reka buri imbaraga z'abana n'ababyeyi ariko ababyeyi si bo bari ku murongo w'intambara Yeah. Baba mu rugo bakajya baguma kudusabira ngo ibyo dukora biduhire sibyo ra nibyo nicyo navugaga rero kiraho ariko hagataho irere wawe wavugaga ngo yatanze computer muri kaminuza zose usibye yuwarahuye nyagatare yarabitanze hose na Kigali kuba finaliste yego keretse huye afite n'ukimenyuze kumbwira cyangwa uyobora huye niwe wamugiye mu matwi uyo urakoreje aho ntabwo nzi uko yabangana ku buryo abantu batamukuru gutura ngo muvemo cyangwa arabazi ati bigize amakonari ndaje mbahangayikisha ashobora kuba yarigizeyo hakaba hari umuntu wamuhangayikisha ashaka kwishyura kije umwana wese avuga ati reka mwishyure cyangwa ndere gitera uri hano wari warambanye undi wundi cyangwa mwarimo avuga ngo niwe uyobora ha reka mwereke ko naje kwiga nkava nkayobora abanyeshuri bagumye bamutesha umutwe bamubwira bati twabuze kompyuta twayize dute ati ampamagara ambwira ati dusinyura ibyo twasi ampamagara ambwira ati ntiwadufashanya kuba aho minister igihe yari yarantereye kabanze mwumva isengesho isengesho najya sa ndi urigira none nge ndisemura mfite utuntu twinshi mu hantu akira rikiniraho ndagira ngo rikinaho rigeze nge nsemura uko ijambo ry'Imana rivuga twagiye Urundi abantu bose batangarira uburundi bw'abarundi bigitangaza uburundi bw'abarundi bubigitangaza iyo ni isengesho rya perezida abantu bose batangarira ariko kambabase ngize simbabeshye nicye nkumva perezida Kagame asenga ryo nakwiheba pe aya magambo mubona mfite yashira ni njye ukubwira ibi aya magambo mvuga yankamana neza nkasa nka cyakidamu cyo mu mutara cyakame nagasigara ibyabameye Tugusavye uwo mwaka utubera umwaka koko umwaka amakungu kandi ubwo perezida n'umudamu we nibo bafashe idarapo bafite idarapo Benjamin nyine nadufasha shyireho iyo foto icyo nshaka kubaza arimo aravuga ngo uzababera umwaka w'ubukungu niki yarayafunze umupaka basanga wenda ari ubuhinzi burimye hanyuma se nibyera ari byinshi imipaka ifunze azabigemura ko twese dusaranganye ubwo se niyo isengesho yasenze senga komeza uzane senge kwibona abona uburundi buriko buraduga butera imbere buraduga bujyahe mana zimanya n'urukundo turaheza gije n'ibihugu duhana imbibi aha rero ndajya ngo wumve ukuntu buretse ka turaheza gije n'ibi buretse wumve ukuntu umunyapolitiki yasenga asenga mu buryo bwa politiki nyine unumunda agiye kuvuga nk'uko yari yavuze tega amatwi wumve zagira igihugu cha Tanzania n'abarongozi bacu kibi igihugu cy'umubanyi mwiza igihugu cy'umwumvikano aha arasengera igihugu cy'umubanyi mwiza ntabwo aragera ku cy'umubanyi mubise nkomereza hagwikuti
turaheza gije igihugu cyo Rwanda heza gira igihugu cyo Rwanda n'abarongozi bacu aha bagendere mu nyonga zawe urungike mutima mweranda gumane nabo umutima buretse gato buretse mweranda buretse benda nshakira ryajwi imbere yuko mweranda avamo ijwi ryaho yavugaga ukuntu afite umuturanye mubi hahandi yamuvugaga noneho birangiye amwoherereje iki mutima mwe mweranda ni mwuka wera wa muturage we tsana twumve mweranda kugira ababanyi beza hindura imitima yose mibi izunguruka muri aka karere kacu imitima mibi irimo irazunguruka ayo mugabo nayo n'urwandiko nk'urware kwentuza simenye cyari cyanditsemo n'uyu yagiye nasomye ubuse abandi ntibashobora kuvuga ati muri iyo mitima nawe waba urimo akantu ko kuba n'umutima we mu buri mushyizemo ntabwo ari sawa samu afasengeye imitima mibi iri mu karere ese buri we ni mwiza yawubwiwe n'iki se buriya hariyo yahuye nayo komeza bana nzima turasabiye igihugu cya Kongo duhana urubibe icyo buretse gihezagire iki gihugu cya Kongo cyo ngira ngo na mutima mweranda ntari bukwirwemo ngo gihezagire ukibone iki se yaragiye baramurasa gira baramurashe mwuka wera se yahato ukizanira amahoro abo muri Kongo ntibatekaniwe turagusavye mana nzima wonye nabari we wikorera amashetani ndekiraho amashetani yizidiye aka karere k'ubuseruko amashetani yizidiye aka karere k'ubuseruko yiziritse ku karere ku urasirazuba hako pasite nako perezida komeza bwa Kongo aveyo abantu ba bagira amahoro nabo aveyo agiye abe arayereka buri ahantu yacumbikira nayo hereze mu ngurube mpereza telefone yanjye mpereza ibyanjye bakora igihugu azi kuzimbira amavi igihugu urumva mu byatumye amahoro muri Kongo abura harimo ingabo ayoboye buriya none cyangwa arimo batavuga ayoboye East Africa yohereje ingabo zo kugarura amahoro irisengesho ryarakundaga yoherejeyo n'ingabo burakize ingabo azishyira mu ziteza ibyaha nkuko asenguka ariko bira ni igitangaza yaranditse iravuga ngo umwanditsi wayo ngo abavuga ngo mana mana si bo bazabona iki ijuru n'impamo ya Mungu mikururimi none se yohereje izirwana zambara intambara ejo baranadukosoye ngo nituvuga ngo intwaza ngabo ngo bari chief w'ingabo uyoboye ingabo nyine senior officer wa umuyobozi w'igisirikare w'iryo tsinda ry'igisirikare agenda mwira uko bikurikirana niyo bamwumva mwite intwaza ngabo ayoboye ingabo nyine ntabwo ari ugutwaza byo guterura nkuko twe twabyumvaga si nuko ari ingabo iyo ariyo yose habamo intwaza ngabo mu ngabo harimo n'intwaza ngabo mfata aho ukomeza mwiranda yawe zana irindi sengesho buretse manzu zana isengesho wari ufite hafi isengesho nari sengesho mfite hano ego nzani nindi sengesho nari kandi jamu atushemo umutima w'ibikogwa umutima w'urukundo ibyo ni irindi mana nzima serukundo yego aka karere turimwo aho ni mu binyuranye aka karere ari kugasenge aka karere karamuzengereje niba atakazengereje ngo iki aka karere ashobora kuba abona rwose karimo ntabwo perezida nakubera agafate nk'icyumweru cy'amasengesho buretse aho ni mu bihe binyuranye sinkubeshye ni igihe abaturage dufite ibibazo tukajya ku rusengero na perezida akajyayo reka hari imana ishobora byose imana ishobora byose ariko niyo mpamvu muri bibiri yatubwiraga abagaba b'ingabo akavuga ngo Dawidi yari umwami w'intambara kandi ngo ikamugabiza iki hanyuma si igihugu cyabaga cyatewe yajyaga gusenga cyangwa yajyaga ku rugamba none imipaka yayifunze abaturage ntibambukiranye n'abandi wumvishe mu nteko minisitiri w'ububanyi n'amahanga yaraje baramo abadepite baramubwira bati abaturage barimo baratubwira ngo mwafunze umupaka natwe twabyumvise mu makuru ubundi mu by'ukuri habaye iki yashubije iki se wabonye bafite icyabaye igihugu kigira uko kirinda ibyacyo nyine ariko abadepite nk'abahagarara abaturage bashaka kumubaza ni ibiki urinze hari byakubwiye wumvise ati Kongo kariho twumva n'u Rwanda bimeze ukuntu aho bije bite bakaba tarafunga ku rwego biri dore wagashubije umva ibyo arimo aba perezida bacu bo muri Afurika dufite ibibazo pe abaturage dufite ibibazo niba yemera Imana Dawidi yari umwami w'intambara kandi ngo yariheraga agasenga Imana
na uyu nguye yatumije ibinyamakuru by'isi yose ngo bimufotore ateruye idarapo idarapo se ni rutari terura ahubwo wavuga ngo ufashe idarapo y'igihugu rikagiye cyo rimara abanyagihugu ninde ni ubura komeza ninde kubura nasabiye amahoro ibihugu byose biri ngaha mu karere kacu turasabiye amahoro ibihugu byose bigize umuryango wa Afrika y'ubuseruko ibihugu by'ubuseruko rero nabisabire ariko agira uruhare turasabye mana nzima abafise umutima w'ubwicanyi turabasengeye umutima w'ubugizi bwa nabi ubahindure ubakuremo aho gatima tare ubashyiremo umutima mushasha tugende mu mwaka 2024 twese tuvuga ururimi rumwe tuvuga izina ryawe dushyira mu ngiro ishaka ryawe mana nzima hari ikindi se amen ubwo koko abantu bafite umutima w'ubwicanyi barawukurwaho no gusenga cyangwa arabafata ababohe byahindurada cyangwa arabafata ababohe ari ugusenga se abantu bababirirwa hanze babyina mu mashyaka bashakamo iki twajye tubyina ku rusengero ushobora gusanga mu Burundi inzira y'ibisubizo ari mu itorero ari mu rusengero n'ahandi shyiraho uyoboye ishyaka ryo mvuka avuga bamaze imyaka icumi batarafata ubutegetsi yakubwiye ko bamaze imyaka icumi basenga shyiraho nicyo kibazo none ubu rero abemera Imana mwatwawe nuko ngo yapfukamye ivumbi rigatumuka mu kibuga yiteruye idarapo ese ibyo bavuga n'ibyo bakora aba perezida bacu ba Afurika bakwiye guhaguruka mu kwezi kwa 5 mu 2015 yaje mu Rwanda mu kwezi kwa 6 jinagi Kigali yego benshi niho bari hagiremera iremera kanira bavuga ngo bazufata igihugu muri mutwitsi bi cyabwiye ntandwi imbizi bi ndimwe rubiri uko koko muri kumwe ngo zufata igihugu gera bagize kurega twatera inkuru muri kumwe ngo za mitsingi ngaho na za henikeni nibindi ntavuga nico zufata igihugu ngaho mu mutwitsi bi natwe twagize imyaka 10 atamutuma twafashe sinibaza yuko izoje rero ngomera kibuga ko cyane ikibazo cy'u Rwanda murazi ko habaye ingufu nyinshi zo kwegera leta y'u Rwanda kwibate twibwe abantu bagize kudeta bose bari mu kasho barafunzwe zana abantu bacigwa imanza binjira igereza CNDF de FPR nituringira cyane turavugana mugani turingira cyane mu bibazo twe tuzi ko bigomba guterwa umutega twe ntitwazemo ingufu twe tuzi ko biheze ngo ntibagizemo ingufu je twarabonanye n'ikigega cy'umukuru wa FPR idodoma tugiye mu bikorwa bya CCM twarabonanye n'abandi ba delegation muri South Africa muri BRICS twarabonanye n'umunyamabanga mukuru w'umugambi CNDD yaragiye Kigali twe twatuzi ko byaheze twe turindiye ko baduha iga niho hari kibazo iga harageze ku munsi wanyu ngira ngo tuvuga tuti yaratuze icyo tubona birakase iga iga sinzi reka mwese nuko barundi batahora bumenya ikagira ngo ikogwa birakogwa kagira ngo biraheze ngira hari azwi ngira sinzi ko ari indege nuko ari modoka gusa hama tubona birahagaze nicyo gituma tubazemo ingufu nibaza rero yuko n'umugambi zobaza muri FPR icyo abyumvira ko nawe umunyarwanda uzi icyo yavuye umugambi bazafaza muri FPR icyo uzi icyo yashakaga kuvuga aremukuru arinda yarankubiranyije Benja muri editing unkiremo are mubaza mufite runaka na runaka ejo bundi harimo witwagara Jabu na Niyombare bashaka kuba bari mu bihe bitandukanye ariko baravuzwe aba bantu baba mu Rwanda uzabaza umukuru w'igihugu cy'u Burundi bivuga atuzabaze runaka abo yambwiraga kubaza ubuvugizi bw'iki gihugu ntibwavuze ariko turimo kugerageza gushaka abavuga ibitandukanye byo gusenga katubyihorera kuko baje gusanga ibyo bifasha katugaruka ku kibazo kiri hagati y'u Rwanda n'u Burundi niki kingiki ba 2015 mu kwezi kwa gatandatu uyoboye iri shyaka yaje i Kigali bagenda bahura mu bihe bitandukanye ngo ahura nabo banywa byeri na henikeni mitsingi ngo na henikeni ngo bavuga ngo bazafata hagati ntago natwe twamaze imyaka 10 tutarafata n'umutima umutumba n'umutumba ngiyango ni nk'umudugudu eh none mwe ngo muravuga mu byumweru bibiri abahereka ko bitaraba hari iyo nakomeje aravuga ngo ntabwo mubona ko abatsinzwe kutekizwa bya Imana ntabwo bubahisomo myaka yibashiriyeho nta urasa icyu Rwanda n'u Burundi bupfa nabo bantu banywaga byeri bibiri
mukuru arinda we yambwiye ko atari bubivuga kubera ko agikeneye ko akomeza ibiganiro bya diplomasi n'uyu muyobozi w'icyo ko batanga nibisaba diplomasi niyo nyine niba bahari nibyo yavugaga nyine ngo bakomeze namaje ngo barahari ati byo uzajya kubibaza ubivuze atubiba anteru twatsarankubiranya atya hari ukuntu umudefanseri umwataka muhindukiza ugahitura mu izamu batsinda mu yarampindukije ndeba mu izamu nditsinda aha rero ndagira ngo duhuze ibyo avuga nibyo uyavuga abantu babyumve ngo bari mu kasho abashaka gutera kundi bose bari muri kasho ariko ngabaje Kigali abafata Burundi ngo bari muri kasho cyangwa bari abaje Kigali bo batakozweho oya inova ba Kigali ntibakoze ariko abo ku Burundi bose basigaye barafashwe ariko kambaza ikibazo mujya mwibuka ko Burundi bucumbiki abantu bakoze genocide yakorewe abatutsi barabizi se yindi utabizi nyine bo barandi ndabaza leta zombi ntizizi icyo kintu urwanda rwabivuze kenshi hanyuma se iyo katwemerewe wenda ko igiye kambivuga nka Scovie none n'impango he buretse gato ka kambivuga nka Scovie arewe ntabwo ashaka kuvuga kuri ibintu kuko arashaka ko diplomasi ikomeza ariko kambaza niba ucumbikiye umuntu wakoze genocide bakaba batarafunga umupaka icyaha cy'inyoko muntu kitagira umupaka isi yose ihana utanamuburanisha ntumuburanishe ntunamutange ngo aburanishe bana muguhaye bamukubwiye ibiki bana kubwiye ko umufite sibyo warangiza ugafunga imipaka ngo wumvishe wari ugiye gutera kudeta ese mujya mumwumvisha inkuru ko nayumvinye abantu zizenguruka ngo nindi kudeta yari igiye kuba nkuko byani nta ndwara kuzenguruka na bunyoni niko yavuze mu rukiko aburana yavuze ati murandega ibyaha hawa makuru ni perereza ry'u Rwanda gusa ese ubakakanya niba koko ibyo bunyoni yavuze ari byo yarashakaga gutera kudeta igihugu cy'u Rwanda kikakusanya amakuru kikayaha umuturanyi iti wowe kanyagwa w'inzu yawe igiye gushya zimya uwo muri wumeneho amazi utaraturika ngo wake bunyoni bakamufunga uwo niwe mwanzi muvuga bavugaga uyu niwe bavuga batya niyo mpamvu nshaka kuvuga ngo politiki ntimuzategereze kuzabona abanyapolitiki bavuga ukuri ngo baravuga Imana urabibona biterwa n'igihari nuyu arimo araturangiza biro bintu babyita kwica nkete be nari amasengesho mu buryo busanzwe bwa n'ikarito abaturage umuntu niba koko bunyona burana avuga ko amakuru yaturutse Kigali kugira ngo bamufate ko yaragiye gutera iki kudeta noneho hashira iminsi ukagaruka uwo muntu wagutesheje kuba ati inzu yawe irashya ukagaruka ukavuga ngo niwe ucumbikiye abanzi bawe warangiza ukikoza mu masengesho ngira ngo ijwi niri kubera twasanze dufise umubanyi mubi oro kagana umubanyi uyu ni minisitiri w'umutekano zibiri zirahera uyu ni minisitiri w'umutekano imbere mu gihugu yavugaga amaze gufunga umupaka ariko hari umunsi perezida Neva yavugaga ngo uri ku mugani w'intama n'isake ntibari isake mbere y'intama kandi isake yarabyutse ibyina ngo bararye intama yavugiraga kuri bunyoni yafunze ibi bintu rero bya politike sinzi ngo Kigali icumbikiye sinzi abajenoside ruri yacumbikiye sinzi wagiye muri Kongo akifatanya na FDLR na FARDC na Mai Mai sinzi ku mupaka ku Rwanda hari abateye abasirikare ba FARDC baje kurasa uwo muntu yita umwanzi mubi ateranye n'abari bikarangira apfukamye agasenga muri ako kajagari kose ibyo atabasha kwihanganira cyangwa gukontorora birageze Imana none ese koko dukore nkuko Pawulo yavuze dukomeze dukore ibyaha kugira ngo ubuntu busabe mbese dukomeze dukore ibyaha kuko Imana izi gutanga imbabazi iri sengesho yasenze Imana izatanga amahoro kuri aka karere ariko abaperezida bayoboye aka karere babigizemo uruhare batabigizemo nta mahoro bazabona Kongo yasabiye amahoro natabafasha kuyabona niba yafashe icyemezo cyo kumushyigikira ngo akubite inyeshyamba ahere ruhanda ahere kuri za zindi ze zitwa ngo iki rede itabara ikiri FDLR ikiri Mai Mai ikiri babandi b'i Bugande akubite bose abanoze ariko nafata abasekibi bamwe akabaheka akirukankana undi yise sekibi
mugabo ngo yahetse impyisi impyisi iramubwira ituye mahuma eh atuye ugende ubaza abantu ngo mpetse iki agaca kubambira ati mwiriwe yemwe ati mukomera ati mpetse iki ati kizakurya agakomeza ati ubaza nawe impyisi imubwira akabaza ati murabona mpetse iki bati kizakurya bigeze harwa impyisi kivuzwe n'abagabo babiri kiraba iramurya rero kwiruka nkane mu Ventura ngo ni inyeshyamba ukajyana n'aba FDLR barimo abajonosideri n'abandi uhetse kizakurya naho niba urimbura ikibi wigira icyo witavuga ngo ubwo uyu nguyu ari ikibi ariko akaba yanga uwo nanjye nagize umwanzi ubwo yabaye umukunzi uhetse kizakurya nundi we niba bitabamo niba vimo gusenga nibajye mu bikorwa politiki ni kine diplomasi sunikane ni yanga igisirikare gisunikane ububanyi n'amahanga buze bampatse ibihugu birohemo naye ibintu byo kurambarara mu gasenga nakunze uko perezida yasenze ijambo yasenze turaryibuka muraryibuka riri kuri riri mu kiganiro ngira ngo mu kiganiro cyacu cy'ejo bundi haraho perezida yasenze rwose numva isengesho yasenze n'iryo nuko perezida kuya kuvuga amasengesho hanyuma gitwaza akikoza mu gicu akikunkumura akabonana na miliyoni nabandi bose akabonana na mwiranda niba ari mwiranda niba ari mweki harya ni mwiranda cyane mu mwiranda kandi mu ndabivuga nabe ni mwiranda dore nuko turimo tubivuga amahoro ari mu mitima yacu iyi ni mwari ari uko tubana hagati yacu nk'igihugu Rwanda ndetse uko Rwanda rubana n'ibindi bihugu amahoro ni ngombwa kandi buri wese arayakeneye cyane ngiye nkeneye na menshi twebwe banza tuyakeneye kurusha abandi kuko twanayabuze hari igihe twayabuze tunayabura amahoro kutaboneka adutwarira n'abacu batagira uko bangana ubwo ni ukuvuga ngo turayakeneye rero cyane tugomba kuyakorera kuyakorera no guhitamo bya bindi navugaga guhitamo neza amahoro barayakora ntabwo bayasengera kandi tugahitamo neza ese gufunga umupaka nibyo byiza ibyo bizana amahoro kugira umwanzi umuturanye nibyo byiza kabone nubwo yaba ari umwanzi ntihabaho ibiganiro biri diplomasi kugira ngo uwari umwanzi birangire muve ku bintu byo gupfukama ngo musenge cyo guhimana iyo bitangiye guhimana batera hejuru tukareba uwahombye gusa abaturage twese turahomba abaturage ubwo se barahomba abaturage abanyapolitiki hari n'igihe gupezanya gutya baba bari mu nyungu ariko nyine rubanda tuba dushira kandi bitwa ngo nitwe bahagarariye none yego turi zangabo u Rwanda rero rwakomeje kuvuga ko umupaka y'u Rwanda idafunze umunyarwanda utaha yakirwe n'umurundi ushaka kuza mu Rwanda se nashaka no Rwanda harimo abari guhohoterwa mu Burundi eh ariko biravugwa kamaduka bagasahura n'ibindi nk'ibyo ariko kugeza ubu nta gihamya biravugwa nihagira ikiboneka tuzabivugaho nabyo ikindi abanyarwanda bakomeje gutaha gusa barundi leta y'u Rwanda yabijeje gukomeza gutura gutuza gukora ibyo bakora bakamererwa neza ntawuzahungabana ntekereza ko niyo haba hari umunyarwanda wanyoye kanyanga akayirenzaho urumogi agasara yataka umurundi ngo nuko yumvishe iwabo bavuga ibyamubaho byaba ari nk'iby'imbwa yagiye ku iriba ritariho shebuja byaba ari bibi cyane mu kiraro se oya bamuhitana ntihagire rero n'umuturage usibye ko ntawe nzi mu Rwanda ukora ibyo ntawe ariko aramutse hari n'uwo abazimu barimo guhagurukiramo ya myuka mibi bavuze iri mu karere kabiri muri we ubwira upfire muri wowe cyangwa se usohoke ugwe mu nyanja wirohe mukize bazatanganye kumanukira umanuke ujye mu sambaza n'inyarya n'imikeke reka rero ngira ngo nibyo twashaka kuvuga ntekereza ko muri aka karere dufite ikibazo ariko ubuyobozi bukwiye gukora pe gusa abanyarwanda n'abarundi bahari bandi n'abarundi badukurikira
mugerageze mwe murebe n'abadepite banyu ntabwo bazi impamvu ministri wanyu n'amahanga ntiyasobanuye impamvu yafunze umupaka societe civile nizo zihaguruka naye amashyaka yitwa ngo ntavuga rumwe ahanira amademokarasi ahanira imibero ariko n'abadepite ntibumvise icyabaye gusa nyine muri iki kiganiro cy'uyu murwanashyaka umuyobozi w'ishyaka ry'u Burundi atumye amenya icyo are yari yampisha Iremera. Abantu bari Iremera banywa Heineken na Mitsingi. Abandi barababwira. Barababwiye bati muduhe. Bati ibintu byawe twumvikanye ngo bari baravuga ati ni indege, ni bisi. Bari bategereje ko abantu bagenda ngo ubukiye babone ibintu birakomeye. Iyo mba narabonye umuvugizi wa Leta y'u Burundi akemera kuvuga uyu waje asimbura uwa mbere we yatubanye neza. Ashinzwe gukumira amakuru uriya bantu. Ashinzwe gukumira amakuru? Yararuciye ararumira ahubwo tuzakomeza tubabwira uko ku mihanda biba bimeze nuko bavandimwe b'i Burundi banyarwanda mudukurikira n'abari hirya no hino ku isi nuko byifashe turabashimira ko mukomeza kuba natwe mu biganiro kandi inkunga yanyu tugeraho umunsi kundi hanyuma inkuru twahereyeho dukeneye iriya filime dukeneye iriya filime rwose nyakubahwa retired general mu cyubahiro cy'abafande tukugomba dukeneye ko iriya filime isohoka abaturage tukayireba irimo ubutumwa bufite iki ntekereza ko namwe kuyigura byari isonye cyuko mwayikunze hari ubutumwa iri butange nk'ubu mwakoze umuti mukayisheyaringa abantu bagatangira bakayihererekana ubutumwa bugatambuka twayikuraho cyangwa mukayishyira ku rubuga ngiye nibashyira ku rubuga bazarumbwire ngiye mbwira abanyarwanda bagiye kuyireba n'undi wese wumva ikinyarwanda ifite ubutumwa buri bwo gahuranyije bweruye kabisa Nizere ko batayinde ni unzigice. Nizere ko batayiguze banga atari uburyo bwo kuvuga ngo ntisohoke. Kona ko kabaho. Nubwo ndagaketse. Haragatekenike. Bakaba batereka tuyigura ntisohoke. Ariko naba ntungwe nuko baba banga ko isohoka ifite ubutumwa. Yo, bwari butugenewe. Bukumira ibisambo by'iba bene wabo bagiye mu mahanga mbere ya Jenoside bakavuga ati ugarutse urapfa. Aho se numva ifite ubutumwa buremereye. Biterwa n'ubwikorera. Remereze ku buruhe rugero. Ndumva biremereye. Ukurikije ibirupimo. Buriya bakarani ngo aterwa akurikije ibiro bye. Iyo udashaka kuzapfa. Ngayanga. Dusoze ikiganiro. Tuzoreza. Turabashimiye cyane.